Reka mbasuze n'abifurize ibihe byiza mwese mukomeje gukurikirana gahunda za televiziyo Rwanda ariko cyane cyane ku bakunzi b'ikiganiro The Foodtube. Nkuko mumaze kumenya rero mu kiganiro cyacu The Foodtube tuba dufite byinshi bigiye bitandukanye harimo amakuru ajyanye n'imirire ndetse no guteka. Turaza kurebera hamwe amateka y'ibyo turi buze guteka uyu munsi aho byaturutse kuko n'izina muri mwebwe mu matwi yanyu ni rishyashya. Hanyuma turaza no kujya mu gikoni cya Gahazi Apartment turebe aho shefu ari buze kudutegurira iryo funguro. Mu gutangira ikiganiro cyacu nyirizina reka duhere ku makuru ajyanye n'imirire ndetse no guteka aho mu makuru muri ze kwibonera iponje yaje ibasha koza ibyombo ndetse n'amasahani n'amasafuriya neza idasizeho amatashe cyangwa se idasizeho ya myanda ishobora kudutera indwara. Ibyo kurya bifasha umubyeyi wonsa kugira ngo agire amashereka ariko atiyongereye ibiro cyane. Ababyeyi bonsa bakunze kurangwa no kwiyongera gukabije ku ibiro kubera gufata amafunguro yiganjemo ibinyamavuta n'amasukari. Nyamara ibyo biba bishobora guteza indwara zitandukanye zifatiye ku mubyibuho ukabije. Dore amwe mu mafunguro yafasha umubyeyi kugira amashereka kandi atongereye ibiro cyane. Harimo karoti mbisi zikozemo umutobe cyangwa salade, ibiribwa bituruka ku biti byose kata bikazana amata, harimo amapapayi, imyumbati n'isombe. Amasaka, sezame, amazi ahagije. Byibura mililitiro 200 na 250 ku biro 10 buri munsi. Bivuze ko amazi ahagije ku muntu aterwa n'ibiro afite. Imitobe y'imbuto zikiri nshyashya n'amapotaje nabyo ni byiza ku muntu wonsa. Usibye ibiribwa byongera amashereka gushyira umwana ku ibere cyane nabyo bituma amashereka yiyongera. Ubundi nk'umuntu utararengeje urugero ari ku kiriri agomba kuba yasubiranye ibiro bye yari afite mbere yo gutwita nyuma y'amezi 6. Byaba byiza wiyitaye ukamenya ibiro ufite mbere yo gutwita, wamara kubyara ukareba niba wariyongereyeho ibiro biri hagati y'9 cyangwa 12. Amapera ni imbuto ziribwa. Iki kiribwa gikomoka muri Amerika yo hagati, gikunze gukoreshwa ariko usanga abantu batazi akamaro gifitiye ubuzima bwacu bwa buri munsi. Amapera ni kimwe mu mbuto zikize kuri vitamine C, bituma afasha mu kurwanya indwara ya kanser. Izi mbuto kandi zivura kuva bidasanzwe kw'abagore, kimwe n'indwara zo ku ruhu. Ipera kandi ngo ni kimwe mu giti gishakwamo imiti, nk'uko Dr. Gérard Saint-Rose ku rubuga rwa internet docsimo.fr abihamya. Kuba amapera akungahaye ku myungugugu, calcium, magnesium, fe na potassium afasha kwihagarika ku buryo butagoranye ndetse no kwituma neza. Ushobora kurya ipera nyuma yo gufata irindi funguro, ushobora kurirya igihe icyo ari cyo cyose urishakiye ndetse ushobora no kurya amapera yatunganirijwe mu nganda confiture. Dore iponji nziza yo kogesha amasahani kandi itabika umwanda. Ikoza neza yaba ibiryo biba byafashe ku isahani cyangwa ku isafuriya. Ikindi ntatupfungukira isiga kuko ikoze mu buryo bwiza, ntabwo imeze nka situruwaya cyangwa izo twari dusanzwe dukoresha zisaza na. Nyuma yo kurebera hamwe amakuru ajyanye n'imirire ndetse no guteka, reka noneho mbajyane mu gikoni aho chef Alexis agiye kudukorera escarope cordon bleu. Abantu benshi ntago bari babizi cyangwa se ababizi, noneho tugiye gukora noneho igizwe n'inyama y'inkoko. Mwihere ijisho. Kubategurira escalope cordon bleu. Iyo escalope cordon bleu igizwe n'inkoko, ikajyamo fromage, ikajyamo na jambon. Kubatarya jambon na fromage, ushobora no kubategurira escalope cordon bleu irimo epinari n'imboga. So ariko uyu munsi turategura escalope cordon bleu igizwe n'inkoko, igizwe na jambo, igizwe na fromage. Izo nizo ingredients principal zigize iyo escalope cordon bleu.
dufite inkoko blessed chicken desas nkani gland dufite jambo cyangwa se ham grama ijana dufite fromage grama 50 dufite farine dufite amagi hano tukagira na chapelier dufite olive oil dufite hano umunyu dufite black pepper dufite paprika dufite poivre noir dufite na white wine. Oui, izi ingredients zindi ziri aha ngaha nka from breba izi margarine zaje kujya mu ingredients n'amagi n'amata mubona hano na creme fraiche kuko iyi escalope cordon bleu accompagnement yayo ni pomme pilée hamwe na mixed vegetables. Kuri izi escalope cordon bleu yumaze kuyivana ku nkoko iki gituza cy'inkoko uragikubita tugiye ku marina dukoresheje iyi poivre noir dukoreshe umunyu salt dukoreshe white wine divayi y'umweru iba ari gakeya kandi ku muntu utanywa inzoga nta kibazo bimutera izanamo test birangiye uzana ya koko yawe hano munayikubise ugashyiraho za jambo jambo turakomeza dukoreremo jambo nyuma ya jambo dushyireho za fromage ijya hejuru ya za jambo uburyo ziba zirambuye neza kugira ngo uze kubona uko zihina iyo urangije urayizinga kwifashisha amayipengere ariko dukoresha aya makirida turi buvanemo ko ipengere ntabwo zaba zifite ubuzizeye izi kirida zo imaze gushya mbere yo kuyiseriva iyo umaze kuyifunga iyi escalope cordon bleu inkoko unyuza mu ifarine kugira ngo farine iratuma nunyuza mu magi na chapelier iza gufataho turapasa iranyuza hano mu muri aya magi yawe yacu ubundi tunyuze muri chapelier
Chaperire ni umukati, ni ifu y'umukati. Blade clamps mu cyongereza. Iyo igeze hano abasigaye ko itekwa iziga umumaro wazo nari wari ufite kwari guproteja intoki zanjye kugira ngo amabakteri ari muri ibi biryo tugiye guteka aba mu bukonje atabara n'ubushyuhe akanyataka nanjye. Tugeze kuri mu guteka ya escalope yacu. Amavuta nta gushyiramo amavuta menshi. Minota mikeya kugira ngo amavuta abanze ashyuhe, gushyira amavuta amaze gushyuha. Yacu amaze gushyuha iyi cordon bleu ni inyama y'insirimu kandi umunyarwanda wese mu Rwanda dufite ibyo kurya byinshi byiza ariko umunyarwanda wese agomba kurya cordon bleu fromage mu Rwanda iboneka mu Rwanda yo hose no mu byaro jambo ziraboneka ahariho hose mu Rwanda inkoko turazorora maze kubabwira inzira yo kubona chapelure amagi turayafite mu ngo zacu nta muto utagira inkoko ku buryo kuyitegura iwawe mu rugo ukayigaburira umuryango uri gutegura ibiryo biryoshye kandi tukava muri bya byo kumva ngo ibyo kurya biryoshye n'iby'abazungu twe guharira ibiryoshye abazungu twe kubera abanyamahanga kandi ari iby'iwacu ntacyo tuvana hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda ibi nkoresheje byose produits zose zikorerwa mu gihugu cyacu cy'u Rwanda tukaba rero twifuza ko buri munyarwanda wese yamya gutegura iyi escalope cordon bleu nababwiye ko utarya fromage cyangwa se jambo yakoresha imboga epinari wakoresha karoti kandi ibyo byose nabyo tubifite mu mirima y'iwacu hari na gahunda leta yo kugira uturima tw'igikoni mu ngo z'iwacu amaterimi yo mu gikoni utabona uko uyahindura amazina kubitewe na origine yaho ikitwa ngo mise en place gihora ari mise en place cyandikwa kimwe kigihinduka iyo nyihindura kugira ngo ishye impande zombi zose ngomba kuyihindura kubera ko yo ntijya mu mavuta menshi ijya mu mavuta makeya ukayihindura ku buryo ishya impande zose iyo ivuye mu mavuta uyinyuza mu ifu cyangwa se muri mikoronde iminota byibuze itatu
tunyuza muri microonde iminota mikeya iminota byibuze itatu kugira ngo urengeje iminota itatu kugira ngo ya ji y'inkoko itaza igomba kuza inifite ji ya ari mu mpamvu tuba dushyiraho iminota mikeya minimum iminota itatu. Ya iskarope yacu yariri muri oven cya microonde dafite microonde ufite oven byose ni bimwe ukayirinda gusa kuza gutakaza ji yayo ya minota twashyizeho yarangiye turayivanamo tugarure kuri planche cyangwa se urubaho turi bukatireho muri wabo twa tuyijya kuyiteka tuyitegura twashyizemo kirida ziyifunga zisimbura amayepengere kuko amayepengere ntabwo tuyafitiye icyizere cy'ubuziranenge turazivanamo kugira ngo umukiriya waje ugana Grazia serivisi yose ayihabwe iyo zirangiye uyikatira umukiriya uyitegura ku isahani kase Nyamara hari ibyo tujya twanga gukora iwacu mu ngo tukavuga ati birakomeye cyangwa se kujya kubihaha biragoye mwabonye ko ibikoresho bakoresheje muri escalope condomble ntago bigoye habe na gato ni fromage ni inkoko harimo na jambo nuko ibyo bintu byose wabibona ku isoko ariko ugategura ifunguro ryiza kandi rimeze neza rinaryoshye condomble iraryoshye iraryoshye nongere mbisubiremo mukomeza ikiganiro cyacu rero reka turebere hamwe ese amateka ya escalope kugira ngo bayite condomble byaturutse hehe mu kihe gihugu byagenze bite iyo bavuze condomble cyangwa se escalope de condomble abantu benshi bahita bumva ari ibintu bidasanzwe n'izina ubwaryo uko rimeze condomble rero n'izina ry'uburyo baba batetsemo inyama zitandukanye mbese n'izina ry'inteko runaka iyi nteko ya condomble ifite inkomoko mu gihugu cy'ubusuwisi icyo gihe bayitaga escalope vernoise ikoze muri fromage mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine n'icyenda ni inteko izwi mu bihugu byinshi cyane hano ku isi iyi nteko kandi yakoreshwaga n'abatetsi ba kavukire bashaka kujya bazimiza hagati yabo iri zina ryahimbwe n'umutetsi batarabasha kumenya izina rye cyangwa se ngo bamenye uko byaje condomble ya mbere yatangiye kuvugwa mu bitangazamakuru nk'inteko iryo
iryoshye kandi idasanzwe yari inyama y'inka mu mwaka wa gana umwaka w'igihumbi 1958 yari indyo y'abakire muri icyo gihe ndetse banayamamaza muri kompanyi y'indege muri Amerika kugeza ubu Cordon Bleu irakorwa hafi mu bihugu byose byo ku isi kandi iri mu mapla ahenda hano iwacu mu Rwanda nyamara ntago kwiteka bigoye kuko ufite amagi fromage hamse cyangwa se jambo ifarini ndetse n'utuvungukira tw'umugati hanyuma ugatekesha amavuta ya elayo cyangwa se amavuta ya olive nubwo abanyarwanda batarafata umuco wo guteka indyo z'ahandi nta gishya kiba kirimo bisaba kuba uzi icyo ushaka Cordon Bleu rero cyangwa se escalope de Cordon Bleu inkoko iraryoha kandi ifite intungamubiri nyinshi kuko igizwe cyane cyane n'ibikize kuri proteine nyinshi akaba radusereje ikiganiro cyacu de Foodtube cy'umunsi mbararikira gukomeza gukurikirana gahunda za televiziyo Rwanda iba yabateguriye ndetse munakomeza gukurikirana ibiganiro byose bya de Foodtube haba kuwa gatanu ndetse no ku cyumweru isaa yine n'igice mutibagirwa no kutwandikira ku rubuga rwacu rwa Facebook mutubwira ibyo mwifuza hanyuma tukabibagezaho shimira Grazia Hotel Apartment yabashije kudufasha kugira ngo ikiganiro kibagereho ciao ciao